Ewana, mperutse kujya gukora hariya umuhamba arantwika. Game over. Abinyereka nabi, ndashya, arantwika neza ndakongoka. Ngo iki? Ubu ntegereje go ahead mupolisi. Yahageze, ndagutwitse. Ndagutwitse. Ni umwarimu wanyigishije. Ni umuhamba. Uyu ni umwarimu wanyigishije. Aragutwika. Iryo jambo muhora mukoresha sha. Izo ko ari ibintu by'urubyiruko nyine biri aho ngaho. Uretse kujya gukora umuhamba aragutwika. Ni umwarimu wanyigishije, yigisha nabi. Ubwo wigishwa n'umuhamba, ubwo uri umuhambirwa cyangwa uri intumbi? Oya, fana. Uri umurambo. Ntabwo ndi umurambo. Sawa sha. Urambwira ijambo ngo utwika, wari kubwiwe nande? Utwikishije iki? Yagutwikiye he? Afande, Kwanza kanze ntabwo ibintu yari turabibona mu yamuguye afande. Ziba aho ngaho. Kubita indirimbo ifite ubutumwa. Ngaho mbwira sha, ngo ninde wagutwitse? Uriya ntabwo njye, nta wandi, ni umwarimu wanyigishije nabi bituma ngiye gukora. Ariko utekereza ko ntajya numva sha? Gute afande? Hmm? Wakoreye n'umuhamba aragutwika. Oya. Wakoreshejwe n'umuhamba nawe. Ntabwo njye nakoreshejwe n'umuhanga. Nakoreshejwe n'umupolisi umwana mwiza. Ahubwo umwarimu yigishije nabi yatsindwa kubera ubumenyi buke. Umupolisi yari umwana? Oya, ni umuntu. Yari umwana wagukoresheje? Ni umuntu mwiza. Ubwo ari abapolisi bose bari hariya, hari umwana wari urimo? Ni umuntu mwiza afande. Ubwo nkubwire sha. Afande, ni ukuri kw'Imana. Iryo jambo ngo gutwika, nanjye nagutwikira muri modoka. Ngo iki? Bakavana n'ivu bakajyana mu nyanja. Afande, ni ukuri njye Nta soni. ntabwo nigeze mvuga yuko ikibazo cyabawe cyagizweho n'uruhare rwanyu. Mwakoze inshingano zanyu kandi ndanabashimira. Wari uzi ngo urancitse rero. Se afande, mu nta ntiyaka kode bitewe n'ahantu. Aho wakorera hose, icya mbere ni ukwiga. Ariko njye Ndabyumvise. mba nize ariko afande. Ko watsinzwe? Nta mahirwe Ko wahiye sha? Afande, ntabwo bantwitse, ahubwo ni uko umwarimu wanyigisha n'abatuma nkora ikosa. Abarimu bakwishe nabi? Yego. Ninde kwishe nabi hariya? Ntabwo njye, umwarimu ni wangije ndi inaha. Niwe namanutse njye gukorera hariya atuma nyine nkora nabi. Uzabaze neza, uzamenya ngo Manase ahantu hose hari, ahantu hose bakora permis mba mpari. Si ngombwa ngo mbe mpari mu buryo bugaragara, wabyumvise? Ntaho wanshikira na hamwe. Ese afande, umuntu azakomeza gutya neza, ubwo permis ndi gushaka nzayibona ryari? Nabwo ngo wiga nyine. Kandi mba nize. Gukora no kwiga. Niba rero biri byita kwiga, uzayibona nta kintu mbigusubiriremo. Reka mbikwereke ko ndi Nyuma y'imyaka nka 100. Ndabikwereka ko ndi buyibone njyewe. Wowe uyibona? Yego, Ta ndayibona. umwanya wawe, wowe ta umwanya. Ambara umukandara. Okay, ntunegetse se sha? Ta umwanya wawe, amasegonda 10, gira uve mu Njye byarangiye. mba nize, ntabwo naje gukina. Byarangiye. Irekeraho. Ntabwo Irekeraho, byarangiye. ntabwo nari Uteka wagisekurume. Game over. Afande, ntabwo nari nakuyemo. Utakuyemo feri yawe. Ntabwo nakuyemo. Uratsima utakuyemo feri yawe. Nagira ngo nyikuremo nyuma njye guhaguruka. Uyikuremo nyuma. Ntabwo imodoka iregeye. Witiranye nanjye. Afande, umuntu wiregeye. Icyo uzi ni umunwa gusa, ntiwambare ceinture. Warenza ntabwo uzi kuvuga ngo Afande. Niko sha, wigishwe nande? Nigiye i Kigali njyewe. Okay, nimba atari ibanga, wowe nanzabakirana mwanganiyeho ngo iki? Nta kintu kimwe twaganira. Ntabwo mwamvuzeho. Ntabwo twakuvuze. Wari uzi ko nari mbizi ko nzabakirana muri kumwe? Oya, ntabwo. Muze mukamujya kunywa ibigage. Kari ufite imodoka nziza Ibigage hariya. bikoze mu bigori n'amamera icyarimwe. Ese afande, ntabwo ngenda kunywa ibigage koko? Wowe. Ngenda kunywa ibigage. Okay, uretse nzabakirana, papi ni mwari kumwe? Papi twari kumwe. Ariko ntabwo Agushuka gusa. Ntabwo bancyutse, ni ukuri afande, njye Ndakubwiye ngo Regis, wite umwanya wawe, sibyo? Permis yiveho cyangwa unsabire mpfe nyuma y'imyaka nka 100. Uzanye ukore ngenda permis. Kwifuriza kuramba, kandi njyewe ntabwo nifuza kubaho nta permis. Okay, bisaba abayobozi banyu banyohereza mu ntambara yo muri Iran, nimara kugwa wenda nibura wenda uzaza ukore, ariko ntibisaba imyaka nka 100 maze kuva Ntabwo kuri iyi si. nifuza kugira ikibazo ariko Nta afande. soni. Njyewe mba naje nize, njye kwereka ibyo Niko. nize. Yego, ngiye kwereka. Wakwebye i Kigali? Oya, nafashe aho kode yari zari zashize. Uza wakujyanye arinde? System. System ikoreshwa nande? Na leta. Leta ninde? Leta se yabasa abaturage. Numva njyewe Ndagira ngo ubwire ugisaba kode ninjye ugusubiza, kandi kode yawe iriho umutuku, ngo nuko utabibonye. Hanyuma se nkaba naje gukora mba Njye naje ngusubiza kode iriho umutuku. Nsubiza kode, ndetse nkaba naje mbajya gukora iki njye? Burya niyo naba ntahari, ujya gukora hari abahungu banjye bamaze kukubona kera. Neza afande, nzibagije byiza kugira ngo mbone. Wibagije iki se? Biveho, jya kubangurira ingurube, nta kindi cyagushaka. Ariko njyewe nize afande uyu munsi. Nta wize. Nize, yego, ndayizi. Oka amahirwe ya nyuma, nta soni, wowe urazana akanyamasyo mu masiganwa y'inkwavu sha. Nkurira ikirenge kuri feri afande. Ehehe, okay, sawa. Tamfatira feri. Gufatira feri? Ndakuzi. Gasubiremo ako kantu. Oya, Nta ntabwo soni. ntabwo nkuzi ariko kuko Warangiza uri guta ibitaba ngo baragutwitse, ngo abahamba sha. Ngo iki? Abapolisi bahindutse abahamba kuva ryari? Ntabwo abapolisi, ntabwo Manase yahindutse umuhamba ntabwo kuva nigeze ryari? mvuga abapolisi. Genda umuhamba. Ukuri kw'Imana ntabwo nigeze Nta soni. Ntabwo nigeze mvuga abapolisi, navuze umwarimu. Tumwanya wagiye kwinini. Ni umwarimu wangisha afande. Kera. Turerekeza he? Erekeza mu kuzimu, niho hagukwiriye. Kubita indirimbo ifite ubutumwa. Jya mu birunga noneho kadahomba Regis. Uje kuntwika? Nambye gukora. Yangu. Zimya vuba iki. Pu pu pu, zimya. Zimya. Ndi kuzamura muri Nta soni, wiza muri jyana he? Kazamurirwa igihano wanturi. Safaniza. We. Nuko bakwigisha. Uyu mwotsi uri gutwika amakara wowe. Utuye Nyaruguru. No. Muri Nyamagabe. Iyo ndi kuzamura mburiyaje gutya bituma imodoka ifata umurego igahaguruka. Ninzabakirana kwigisha gutya. Ntabwo nzabukira. Ninde kwigisha gutya? Njye ni gakondo wanyigishije. Soni. Noneho gakondo anyigishije. Fata kode. Gakondo. Ko ari umwarimu mwiza yigisha igihwinini nkawe y'injereri gusa y'umurizo mubi nabi. Jesus. Eh? Fanda rya umuntu abyuka nabi. Ubwo mu by'ukuri nzahora muri uru nza gukoresha umunyeshuri nsanga ni wowe. Igicucu nabwo Kuri kumbwira nawe kandi aje gushaka perime. Njya gushaka perime y'ingorofani. Nabwo kandi y'ibiti y'inkorano. Ese ndindukiwe njye gushaka. Ujye gushaka ukuntu ujya upakira avoka, upakire na karoti n'amashu bisunike. Mbijyane. Cyane mu masoko za resitora hirya no hino. Ariko perimi y'imodoka. Ese wabwira umuntu gutya agakora agatsinda? Utsinda ujya hehe? Nise waretse. Utsinda ujya hehe? Nangira ikizamini. Utsinda ujya hehe? Kanangira ikizamini. Utsinda ni ikizamini wowe. Jesus. Uretse guta umwanya wakaba ujya gukora ibindi. Nta kibazo, reka nkutafana. Okay, wongera uwute. Ubwo kandi bidukoze. Namaze kubaramo circulation na T-cross bamaze kuyibara, ugeze kuri démarrage twagiye. Okay, hagarara, parika harangiye kunyara. Uba muzima koko? Urahagaze koko? Ese afana umwe parike ujye kunyara. Hey, urabona uparitse hehe? Ugira vuba vuba, we we we. Sire parike ujye kunyara. Sinyo parike ujye kunyara. Sire kosho. Niko, Urambwiye parike. Uparitse hehe? Urambwiye parike. Iyi ni parikingi. Kandi wari ugiye kunyara. Iki ni ikibuga cy'umuntu. Se wari ugiye kunyara. Hanyuma uyu muntu agiye gusohoka yanyura he? Kandi umbwiye nese umuyobozi w'ikinyabiziga arusha uburemere amategeko. Ambwiye parike. Kuyo uparika no mu rugo rw'umuntu. Ese kumbwiye parike ugiye kunyara. Hanyuma nutwara abagenzi akagira umuntu uhagaze avuga ngo ngiye nshaka kunyara, uze tuhagarara aho ngaho. Ndaguparikiye ngo ujye toilette. Uba agiye kunyara ku rusinga rw'amashanyarazi. Ni uwahagarara aho ngaho. Si uburenganzira bwe. Uburenganzira bwe. Yego. Hanyuma ufite uburenganzira bwo guhagarara mu muhanda. Kandi ari wowe Ahantu hose ubonye. Polisi aruta itegeko. Wigishwe nande sha? Genda. Zero. Mama yangu. Game over. Sawa. Mwenye uwanja Iyi ni wake circulation, ni karibia T-cross na démarrage icyarimwe. Izo demarage njye nigeze nyijyamo. Yigiyemo urangize nyine, hari ikibazo yigiyemo. Yigiyemo ugende. Izo furamu ushaka kunyara. Ndakubwira ngo byose nabirangiye. Bwa nyine nyara tugenda, urabona ushaka kunyara na Nta polisi soni. nyara tugenda. Ibyo warabyize sha. Kandi mbwiye ngo parike ugiye kunyara. Ikigushuka urakizi. Nta kincukana kimwe. Asigaye iminsi ingahe? Mwese akaba urabona ngiye parike hano ugiye kunyara. Paritse ku gipangu cy'umuntu ngo utirete Niko parike sha. ugiye kunyara. Ikigushuka rero, Nta kincuka ariko afana. provisoire isigaje iminsi ingahe? Provisoire yanjye yize. Provisoire yawe. Sigaje. Ndaje maze ngo kandi banze imara iminsi irangire. Ngiye urambwa parike. Uze gukora ngo ndigushyize gusa nabwo nshyizemo Ese kode. unabona umuntu w'umuyobozi ajya Ah, ambwiye ngo ashaka kujya kunyara ngaparika akihagarika ku biti. Mwana ko ati nshaka guhagarara uhagarara gutya. Nese afande ubizi. Mwabishwe nande ariko sha. Ntabwo ari ikibazo cy'utwikira. Mbikoze nkana ngo ndebe. Nese kuki ubikora nkana kandi Nta soni. Wowe ko ngutimbagaza mu rugo rw'umuntu. Utabyibutse ngo ubimbwire. Nese uburenganzira. Mufate feri? Umuntu wambaye uniform yemewe kunyara. Mufate feri? Ntabwo mfatiye feri. Ah soni. Provisoire harya ngo uri gukwepa ngo itazagushirana sha. Mu gihe kitarangira. Niba ushaka Ubundi bakanga gukoze. Niba ushaka kwinyuma nta kibazo. Nakubwiye ngo uzayibona ntakiriho. Nzabona perimi utakiriho gutari. Wita umwanya rega. Ubona mbwe ngo parike ugiye kunyara. Ndi kubara iminota na démarrage wayigeze mu Nyine rugo. ubwo ntabwo ndayigira. Nawe uyirimo. Urabwe ngo ugiye kunyara Byarangiye. fana. Nganyara tugende nta. Démarrage uyirimo. Nyara nyine dusubire mu. Ujya kunyaza none. Kandi rero wavuze ngo parike ugiye kunyara. Ujya kunyara ku ngufu. Ujya kunyara mu gipangu ugende utera Nawe jyayo. Nawe Njyewe kandi wowe ubinsabye ngo parike ujye Okay, kunyara. nagiraga ngo ndebe kuhagarara ko. Nese nyine akaguhagarara kandi ubinsabye. Soni. Ushaka kunyara. Ahantu hose sha. Ahantu hose se fanzi. Ubwo ngo uri umusazi. Ntabwo ndi umusazi. Ubwonko bwawe denda bukubisemo amajanja. Saba ntabwo ushaka kujya kunyara. Ntabyo nshaka. Nese uri kumwe n'umugore utwite urabwe ngo parike ajye. Ubu ni umugore nshaka guhagarara muri mwobo uzajyayo. Kandi umugore atwite. Mubwira ngo ijya muri mwobo uhagare mu Ntabwo wajyayo. najya mu mwobo. Hanyuma ko uhagaze aha ngaha. Nuko mbona ko wahanyara. Bivuze ngo hano ahantu hose wiboneye, haba ku mabanki, haba ku bigo bya gisirikare uzajya ugenda uparike. Oya, ibigo bya gisirikare. Uzajya uparike? Yavuze ibigo bya gisirikare koko. Nta soni. Bari banke mvuze. Nyine nakubwira ahantu hose uzajya ugenda uparike. Hano reka twatira umuturage tuparike kanyimugutira. Wabonaga ari iwanjye. Kanyimugutira unyare. Gakiririmbi wanturiwe gakagera hano. Azatuma nkutimbutse. Nanjye gutira tuwarete ugiye kunyara. Provisoire kibanza irangire ikigushuka ni. Irarangira gute Nuko warayibonye naguhuhiyemo. Sibyo? Provisoire yayibonye naguhuhiyemo. Ko nikoreye ngakorera Uzongera ku mashini. kuyibona no ku mashini. Niko narikoreye nkora ku Niba wakorera ku cyogajuru. Mbese nakoreye ku mpapuro biza ngo Wabyumvise iyo mashini isetingwa nande? Nimwe muzisetinga fana. Ariko Sawa. ngiye gukuba ngiye gukora ngiye gukora bisa. Njye nayigushyiraho mu kanya nkayisetingamo kuzimira ku munota wa 7. Kandi niparitse ngo ujye kunyara wa mugabo. Nese ubu ikosa nkoze ni. Ngenda umugabo. Uri umuyobozi w'ibinyabiziga. Mbaye umugabo. Muri make ntandukaniye nawe. Nimba unyambuye kuba ndafandukanye umugabo. Nawe ukaba uri umugabo. Ndibeshya afande, uri umuyobozi. Uribeshya kandi Afande buretse gatoya. Buretse. Nese mpora turi kwaka tubu ndimo ndakorera iki. Buretse se nyine. Ndi gukorera Uvuye ngo wita umwanya. Se ndi guta umwanya gute? Amanota 6 ubwo tikurose na démarrage birarangiye. Yako tiko. Ntambira wigendera ariko. Nese ndahambira gute iyo? Nakubwiye ngo genda usubire ubwo uti ngiye umunsi natsinzwe. Ntabwo bishoboka, fana. Jambo atangijwe ngo baragutwitse harya gatwikwa ibihaha. Subiramo. Ariko afande, hano ikizami ni ukuri kw'Imana. Niko sha. Nese ndenze undi munsi y'itegeko nyine. Munsi y'itegeko, umunsi wo kwiga nabi, wize nabi, toka kure ushenzi wa numa kushoka kubika suri abandi bakora soni ngo wahagaze wongeye kunyara kunyara. Niba ko bahagara ugeze muri parike, ageze ku ntare ngo uhagarare, uzatuhagarara. Ese bangiye nzajya mu Kagera gukora. Uzahagarara. Nzajya mu Kagera gukora. None se uba ubonye ikiraka kikujyanayo? Ambara ceinture, afande. Atari ngombwa, urabyibuka aho kugira ngo ndaguhuhiramo. Ese afande, waba parike ugiye kunyana parike? Ubwiye ngo inyundo nakoresha nica imbogo nanikoresha nica isazi. Circulation yawe rwose. Okay, sawa. Niko ndakubaza ngo muri parike ntabwo uzajyayo? Njye ndajya muri parike gukoramo iki? Bibaye ngombwa ko ujyayo se? Nta biracyatuma. Hanyuma akazi wabona umushoferi mwiza cyangwa se Nta umuyobozi muntu ngeneze w'ikinyabiziga? gusaba akazi. Uzi ntawe Ndi uzasaba. kwiga imodoka kugira ngo nimara kwiga imodoka nzajye kwigisha abandi. Wowe wigisha abandi? Nzabajya ku mwarimu. Banza umva, banza wimenye mbere yo kujya kwigisha abandi. Ariko se afande, ni wowe umparitse ngo ujye kunyara? Ndakubwira Ndaparitse ngo ujye kunyara. Wasomye igazeti? Narayisomye. Urayisomye? Yego. Wasomye ko umuyobozi w'ikinyabiziga ahagarara bigenze bite? Umuyobozi w'ikinyabiziga arusha imbaraga itegeko. Niba aguhagaritse urahagarara. Ibyo ni na mwarimu. Hano umuyobozi yarinde se? Umuyobozi ni wowe. Mfashe volant. Oya. Umuyobozi. Nanjye kuri feri? Ah, oya, umupolisi arusha imbaraga. Yego sha. Tabi ryinshi. Waje ngo uzambona permis wowe. Ariko ubwo mba nanyweye itabi, afande, tubigiye mba nanyweye. Nakubwira ngo nuba ugiye gukora permis, ujye usaba Imana ibanze inyice cyangwa indwaze. Icyo cyo kirashoboka. Hano naho ubu ntabwo bishoboka na rimwe. Usigaye ugenda unaranga no mu bantu ndakumenya. Hano hose nyuze ngo dore Manase ngo umwana wamwimye permis. Wanyimye permis. Nari kwimye njyewe. Se niwayinyimye? Nari kwimye. Cyane. Ubu ngo nayo mfashe indi kode y'i Kigali. Ndakubwira Cyane nongera gukorera i Kigali, afande, ukuri kw'Imana uzamenye ko nayo nataye umutwe. Ubu ni mu Ntiwagiye Nyanza ugashya? Niho nagiye Nyanza bikakunanira. Wowe ninde wabikoze? Ni njyewe. Hariya ingoma ni njyewe. Hano i Kigali inshuro ukoze zose ni njyewe. Nese kuki i Kigali buri gihe uzanakore? Ndakubwira Wajya ngo ushaka ahandi ujya. Ugisaba kode ntibigusubiza. Wabyumvise? Usaba kode ikihe ntacyo warangiye. Ariko narangije kugenda nakora. Ubwo tushaka kurya umunyenga byo. Nakora T-cross se. Wayikoze. Ntabwo Wamvugisha amagambo menshi. T-cross ndakora. Ubwabyo amagambo navuze muri T-cross na démarrage mu byose na parikingi wayirangije. Ese ubu T-cross isigaye z'amagambo? Besire makaku. Shenzi wa numa. Nzajya parika iwanjye gute kandi ubona ko T-cross? Uparika ryari? Nese ubu. Kese ari mu mapine yawe ugendana. Hasi ngo parike iwawe. Parike muri morgue. Rwanda, ariko reka ngerageze T-cross ngewe. Sinyira ahangaha. Ndasinya ikizamini. Sinya ko byarangiye. Ndasinya ko ntagikora. Sinya ndetse wongere kumugereka. Icyo natumye umupolisi avuga menshi. Oya, Gira vuba. ntabwo ngera umupolisi avuga. Nabyo urabyanze. Ese byanditse ko? Nabyo urabyanze. Dusinya kuri kode. Ndakubwira ngo nsinyira ahangaha. Ko umupolisi avuze amagambo menshi se? Ko wamvugisha amagambo menshi, ko wanduhije. Nese kuki batadupangira polisi ibirayi? Dupangira polisi bashoboye kuganira. Yego. Yego sha. Kugira ngo Naje mbizi nyine, nzi kuganira. Naje mbizi. Gira vuba vuba. Ese abantu ngenda sinya ntarakora? Narakubwiye ngo uyu ntabwo ari umurimo wawe. Jya kubangurira ingurube ziri aho nabwo z'imikara. Akira, sinya ahangaha. Reka njye mbanze nkore tiko, ntabwo nsinya. Uyikore ry'umunyenga cyakora. Ntabwo nsinya. Umunyenga wo birashoboka. Oya, ry'umunyenga byo Ngiye birashoboka. gukora T-cross mvemo. Ndakubwiye ngo ibyo uri gukora ni nk'umwana wenda undi. Uri gushakira ubwoya kwigi. Ese afande, ubu ikintu nkoze kidasanzwe ni iki? Ndakubwiye ngo uri gushakira ubwoya kwigi. Ngiye gukora. Permis ntuzayibona Manase nyiriho. Shenzi wa numa. Sire gusa. Ese afande, ngiye gukora T-cross. Ibishogoshogo by'amashaza. Reka njye nkore T-cross. Kinyoronyombya kibi gusa. Kinyoronyombya. Uri kinyoronyombya. Hey. Nta soni. Ndakubwira ngo gahunda yawe ufite ngo uzajya gukora i Nyagatare. Ni ubwa nyuma. Hariho amafite umuryango. Nyagatare abahungu banjye bariho nibo benshi. Abakonyine ntitujya dukora kenshi, niba ari ukuntu bingendekeye ni Umva. ubwa nyuma nkoze. Niyo wajya hanze ukajya Ukuri kuyikurayo. kw'Imana njye Uzahereyo. Niba n'ikindi kintu bisaba ntacyo nzakora. Ikindi bisaba ni iki? Ni ukwiga. Nyine uko kwiga ni kwiga bisaba, ni kwiga se, kwiga buri gihe gakoreshwa n'umuntu umwe? Agenda ukabanza bakirana akakurimanganya ngo inaha Manase turamuzi. Ni ukuri kw'Imana. Uzabaze njye Manase Permis nta nubwo njye njye nakira ruswa. Njye nkuyeho nyine, njye nta ruswa. Abarimo bagushuka ngo genda urebe ngo uzarebe Manase. Sinshobora gukora ibihabanye n'itegeko. Njyewe nkorera Uzabikore nungu ukanyagire muri rimwe. ibijyanye no kwiga. Ariko niba njye nize Warize? ngatsinda, se ubundi sinsinzi. Amambere ntabwo acanye, ntabwo atsimba ufitemo na feri yawe. Niba bari kundeba, abanyeshuri bari kureba, ari umuntu utarize. Hari abameze nkawe, bariya bose bari hano hari umeze nkawe. Izi n'abanyinjira mu modoka ukaba unsanzemo. Soni. Kuki uvamo iyo reka nkoresha? Muri make ko nagusanzemo ni icyaha. Kandi uvuye mu yindi modoka ugahita uhitamo kunkoresha muri Ndakubwiye ngo hano uretse n'aho ntari, wabyumvise? Buriya ndiyo umupolisi wese nijya umubwira ngo injira mwaha. Mbese wahise kungendaho, man? Iki? Tugane nk'abantu. Hanyuma ingoma warahambonye nyine kumubwira. Uretse uyu munsi turi hano warahambonye. Ntiwigambye ko hari uri yose? Nubwo nta nari uburyo bugaragara, ibitekerezo byanjye byose byari hariya, njye guhaye kode. Yakwiye perimi. Nagira ngo buriya Perimi no kwimana. naguhaye gahunda nkana ndakureka. Nese abanyeshuri ngo ugende bategereje ukwereke. kuzigishwa nanjye nkabigisha ibyabananiye. Wowe bagira bate? Abanyeshuri ngiye nzigisha, nimbona perimi bazatsinda ari benshi kandi muzabibona. Ariko perime yo gutwara corbillard gusa. Corbillard tegereza. Hano warapfuye, hano urivuze neza ngo mureke abapfu bahamba abapfuye babo. Nimba warapfuye rero nawe uza gutwara abo bapfu. Ubikora iki? Vuga, okay, ni umunyenga w'iki? Nta munyenga. Ni umunyenga w'uriki? Ntabwo nyitsindwa. Reje nakubwiye ngo amaze gutsindwa, ndetse kandi gutsindwa gatatu, wumvise? N'inshuro zitari nimba ntaza ngo amaze kuzitsindwa, wabyumvise? Uransakuje nkabira icyunzwe boshye ndi muri sauna. Nkore T-Cross, afande. Soni ry'umunyenga, amagambo ari kuzavuga inshuro eshatu nyavuze uyu munsi, bivuze ngo usabe kode gatatu kose kandi uzasabe umwe ko watsinze. Ngize Imana wanasarara wowe. Nsarara sarara sha. Uyu munsi nkora ntsindwa, uyu munsi nkora ntsindwa, nanga amafaranga. Niyo wajya mu birungu uzasanga Nihugura, nihugura, nihugura. Aho utazasanga ni hamwe Ubuse n'ikuzimu. Abandi banyeshuri bambona gute? Aho utazasanga ni Ninjye ikuzimu. muntu utsindwa kuri Umuswa buri mubi. site yose. Usite yose njye Ese mbona kuri rero aho ngaho. Ariko ntsindwa gute kuri buri site yose? Mabwegegeri y'imbeba, mahurunguru y'ihene, kiravuba vuba ry'umunyenga, nta kibazo ry'umunyenga. Nari nzi ko ari Ubona ko ngo hagarara warangiza Njye ugahagarara. nari nzi ko ari ikibazo cy'abarimu bantu nk'iki, ariko niba ari wowe ungenda. Tayari Oya, kugutwika niba ari biragarutse. abarimu batuma Kugutwika biragarutse. Kuntwika, afande. Urava hano nta no gusubira iwawe, tayari. Kangore T-Cross. Ukanangira mu nzererezi. Kangore None T-Cross nta soni njyane muri gereza. bigaje mu gutwika ni inshuro zingahe turi Ariko babizi? ntabwo ndabizi, afande. Eh. No habayeho kwibeshya. N'itanura. Oya, ntabwo ari Bagutwikishije habayeho iki? Ni imbagara, kwibeshya. ni ibiti, ni imyasi, Nkoze icyaha. ni ibishyitsi. Ntabwo byemewe. Ukoze icyaha, ndapurika itegeko. Urapurika kandi nsabye imbabazi, afande. Ndakubwiye ngo ndapurika itegeko. Ijambo gutwika ndikoresha. Imbabazi uzazisaba umazemo kimwe cya kabiri cy'igifungo cyawe. Ubwo perime se uzayimenye ko nzava perime yararangiye? Perime na provisoire yawe ndasigaye nyirangije, iminsi ndayihutisha, itariki ndagenda nyihindura, amezi 2 wari usigaranye agenda gushuka ukajya gukora, ndasiga uyu munsi mbishyizeho akadomo. Sawa, kangore T-Cross. Noneho mpangane nawe sha. Kangore T-Cross nako. Ryo munyenga, ntabwo T-Cross ugiye gukora, ryo munyenga sha. Shaka ry'umunyenga kana. Ndavuga ngo ryo munyenga, kugira ngo ibizamini byawe igipusi. byose ugomba gukora ubirangize, ryo munyenga na démarrage uyijye mu ry'umunyenga. Njya kuri gahunda, amaze gusinya ko watsinzwe gutyo uri gushakira ubwo yakwiye. Game over. Gavana. Uri nko kumutsa amazi Ndetse sha. nyine kiri muri vance. Uri gucana urubobi. Wake kaingia sasa. Shyira muri vase ushobora gushyirwa muri morgue cyangwa muri Nyabarongo. Urumva uri gutitira? Intitira. Iyo niyo rivansi yawe. Wongeye gutangira. Ugiye utangira atangirirwe mu bihano. Byarakushobeye. Twagiye umwanya wawe, gira vuba vuba. Ariko ubwo ni ugukata mbonye akero gato. Gakatwa umutima, gira vuba vuba. Vayo hano nawe, vayo hano, vayo hano. Ariko afande, twebwe amakona twigiye hasi umukara. Wowe nani? Kandi hasi umweru. Nibwo ubibonye. Amakona ku kibuga cyacu. None ndi kubona- Amakona se ubishobora kubera ibara ry'ikona cyangwa bishobora kubera aho riteye. Mwatire ku gakara gato cyangwa twe twigiye ku mweru. Umutima vamo kwako. Oya, fata. Vuba, vuba, vuba. Ntabwo ndasa. Mama We. yangu. Ntabwo urumva. Game over. Babanze gishyire muri T-Cross neza tumenye uko. Shyirwa muri Nyabarongo vuba. Uwanja wake kaingia sasa. Nawe waje gukora nuko mwaje guta umwanya gusa mwarigiye. Niko buretse ongera uyizimye, sohokamo, byarangiye, ntiyakuzimiye yose. Kandi kunzi itigeze nzima muri parking. Amahirwe mwatsigamo muri parking nshaka kwishyura. Nawe muri midende ry'amahirwe se? None se si kuzimira we? Byari dende. Hari uwo wasomye ko ugomba kuzimira rimwe cya kabiri. Tubwira ko igomba kuzimira we. Ninde ubibabwiye? Ninde ubibabwiye? Wo muri T-Cross. Ninde ubibabwiye? Ni Manase wabikubwiye? Oya, niko amategeko ugize amavuga. Niko Niba imodoka uzimiyeho rimwe, urongera ukatsinda. Niyo naguha amahirwe miliyoni. Nta kibazo. Ntayo wambonana tumwanya nanone, ah soni nani uko bakwigishije? Fanda, ariko uhagaze ahandi gukata. Uko bakwigishije? Urangije hano byagenze bite? Ubagezemo. Sohoka muhere. Oya, rekera aho. Rekera aho. Ntabwo ntarareba neza. Aho utarareba neza nyine. So, njye nakurebeye neza, zimya imodoka usohoka. Game over. Njye nakurebeye nyine. Ningenda perime nagenda mu rugo. Ugenda ujya he? Ninde wabigutumye? Kaingia sasa. Nese ubu naje gutembera fana. Ndavuga ngo sohokamo. Gira vuba vuba. Gira vuba vuba. Okay, sohoka wigendere. Nese fana ubu naje gukora. Ndakubwira ngo sohoka wigendere. Nsohoka ingewe ya fana. Ujye mu puwe gicucu cyawe. Wintesha umwanya. Wintesha umwanya. Hurdukamo. Afande byese. Po, mbesire mushenzi wa numa. Afande ubu naje gukora ikintu zimije imodoka. Waje guta umwanya no kurya umunyenga, sinabikubwiye kuva kare. Amahirwe amwe. Amahirwe yaheheze. Ikindi kandi Uzakora ahandi ntari. Mbese hari umurongo w'umweru nkandagiyemo. Hari umurongo w'umweru nkandagiyemo ngubu. Ahantu hose uzajya ucunga kuri umurongo Iyo w'umweru. mvugije wowe nawe urambwira. Iwawe umurwayi w'umurongo w'umweru. Ukaza ukageza abishenyi wasangayo umurongo w'umweru. Ugiye mu Nzove hari wasanga umurongo Ariko w'umweru. ndajya mu Nzove gukora iki kundi umukonyine urajya kunjyana mu zindi karitsiye nzimaze. Ariko ushobora nihambira. Njye ni ahantu mba naje Oya, uranihambira. Nihambira gute se? Umuntu wihambira kuri manasi ugakora 1 2 3 4 5. Mbese fana ubu ntabwo mba njye ndi gukora kujya Sha, wowe na Rayon Sport wayifana kandi ukabaho. Gira vuba vuba. Mbese ubu ndasinya ko ikizami kitarangiye Hepfo wongereho ko undi mideni ry'inshuro 3 wazi buriya wakoze nyine gatatu. nsinye mvuga ko ndwariye mu Mama kizami. yangu. Usiye ko utsinzwe. Nsinzwe kandi nta. Kandi wongereho ko wamvugisha amagambo menshi. Mbese Gira ubu vuba vuba. ikizami kirarangiye fana. Cyarangiye kera. Inota 2 ya mbere namaze kubona ko warangiye. Nawe ni uko usanzwe ukora. Ndakubwiye ngo kora ibyawe. Kora ngira amahane. Mbese abantu bose Sawa, barabizi. sawa. Abantu barabizi si. Wowe ntaratahira ubukwe yawe sinzi kubyina injiramo. Ariko fana. Okay, ngira amahane. Singira wigendere. Site yose mwakorewe. Ngira amahane. Ntabwo dupfa gutsinda. Singira amahane se. Sawa. Mbese ubu ndasinye iki? Umpamagaye naza gasha. Ndasinye. Mereza hano ngayigendere none. Ndasinye iki nyine? Nkubone ukora ntiyaraguhagaze hejuru wigendere. Hanyuma ndeba n'uyu muntu ugira amahane twagiye kandi. Twagiye. Okay, ngo twagiye ngira vuba vuba nawe. Ese ko nje kwiga? Nguki? Nje kwiga. Uje kwiga? Ahubwo se bakiriza he? Tumaze ndukana ibikera akazi mitubu. Ese nawe Sohokamo. nje twigana. Afande. Game over. Kwiga we. Shogo shogo. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Sohokamo. Basi wambwira. Urudukamo, sohora urudukamo. Akantu yakabura ngene kubona imyumbati warazuka kunesha umwanya. None se wahise ukora nje kwiga yetse. Uje kwiga? Nese Bakwiye kuri polisi yigisha imodoka. twigana. Nyine ese wari kumwigisha. Nandi kumwigisha. Nese twigana. Kosha. Nandi kukwigisha. Oya turigana twigana kuko njye mfite kode. Hanyuma we yaje kugira gute? Naje kwiga. Ubona ko ari polisi ugomba kukwigisha. Ni manasi ko ugomba kwigisha. Twaye nzi ko wigisha. Bako ko njye nigisha imodoka. Nzwi ibizami ntabwo ngushinzwe kwigisha wanturiwe. Hasi mwese wigana na register kumbwiye. Mwese ni gakondo bigisha. Cyane n'utwigisha. Nawe ndaje mpangane nawe. Buriya perime ndabanza nyimwambura aza kuri buno. Gushya nayimbonana. Zo ko njye manase ntazi ubwenge. Njye mbigendeyemo gute basi? Wowe uhagaze no gukora iki? Kandi nari ntagiye tirika nzuzi. Uko uri mafuti cross yanjye mwana. Nakubwiye ngo ushatse ntabwo akora imyaka 20 iri imbere. Uzahora uri umusaza. Mama yangu. Game over. Umwarimu wagiye imodoka agize kuntwika. Nuko witwa nde wowe? Mwenye uwanja wake kaingia Zatika sasa. we Regis ziba. Witwa? Bakubwiye ko kuza gukora ikizamini kupfa kuza muje gutoragura ibishishwa by'imineke. Ese ntabwo nari nje Iyi ni bomba ruje kunyunga. Ariko nari nje kwiga. Soni, tena mugonga imikindo gusa ngo muzabona perimi mwe. Afande kuvuga nabi. Njye mvuga nabi. Mbonye mu afande. Ushatse reka nkubwize ukuri wa mukobwa. Niba unanze umenye. Iryo jambo uvuze ubwabyo ukirigisa inkuba. Uzabona igitwenge cyayo none. Uzarinda upfa utabonye perimi nawe. Ntuzafate kode y'imana. Uzafate kode y'ikuzimu niwe wakubereye. Ngo njye kwiga. Munagusha abarimu. Wazambaye izo mpenure zimeze bityo ubundi mwarimo Ese uko waje kunyisha Banini kakabuno wagerenge n'ikoni mwumbazi. Ikibazo. Njye mfite ikibazo. Mfite ikibazo. Mfite ikibazo. Mfite ikibazo. Wewe ubu nguyu umuntu ushaka na discipline bagira. Wowe zaza kore. Azaza kore. Kansoza ikizami. Ugira gute? Mbese ugira gute? Mbese ubundi ntabwo usoza igiki? Usoza ikizami. Ubundi ushaka kurya umunyenga. Kurya umunyenga w'ikeri kafana. Nakubwiye ngo uko byagenda kose. Umwanya wawe ntakaje ubwawe. Yesu nagutakaje umwanya gute? Njyewe nigeze kuri T-Cross, aga T-Cross Ninde wakugejeje? Ni warigishije. Bivuze ngo kuba mpagaze aha ngaha ni ipoto. Wari uri kunsevera ariko ntabwo. Ni ikirere kuko bwa gahunda. Uko nkuba twatugukunda ubuguma perime nka. Nakubwira ngo ibyo ukora ntabwo ubizi. Nimba nakubwiye ngo perime kuyibona ntabwo ari kugenda ngo kugura irindazi. Reka tuganire wenda sibyo? Kojya abantu bajya bandiza imodoka nkajya kuroba muri taxi nijoro. Ubu niyo mumfata nta cyangombwa mfite nzaba. Bajya bandiza nkajya kuroba. Ukajya kuroba he? Nkagiye kuroba muri taxi nijoro. Ibyaha bibaye. Oya ariko ese ari icyaha mumfatiye abafana? Afana ibyo kumva ikintu gihari. Shaka kureba niba nkajya ntwara mu buryo bwemewe. Nta cyaha nigeze nkora kimwe. Njyewe icyo nkeneye ni Bajya bagutiza ukajya kuroba. Kujya kuroba nijoro, ariko sindafata amahirwe yanjye. Umunsi warobye ingona rero. Narobye ingona. Warobye ingona. Kuroba ni uku- Warobye imvubu. Njya kugira ngo rero njya nkomeza ntware ebyiri, reka ntware ebyiri. Yego, ujya kuroba. Njya kuroba. Abo bagutiza ngo ujye kuroba rero, nawe uraza kubanyereka. Byabaye bibiri, barabafunze, barabafunze, uraza kubambwira. Ndabakubwira kandi. Ndaja kumenga igihano bahawe nacyo kirakwiye. Kandi barabaye igihano. Bakagutiza imodoka bazi neza ko nta permis ugira. Kandi aricyo babafungiye, nanjye ariyo mpamvu naje kwiga kugira ntazafunge. Ibyo utafunzwe uyu munsi ndagukanangira rero, byabaye bibi, bibaye bibiri. Yaraje gukora gusa. Bibaye bibiri. Nta cyaha ngira. Kuba uvuga ngo baragutwitse no kuba ujya kuroba. Ahubwo mugiye mumfungiye, mwamfungira umwarimu ntwitse. Ngenda. Umwarimu utwitse, hanyuma ni mwarimu ugutwitse. Ni mwarimu ntwitse. Yego sha, sawa, nawe nyuraho, nyuraho, vamo, uretse n'abanza agemo, vamo n'abanza agemo. Ajye musabye gukora iki? Ese fomu? Gize imbere intebe vuba, gize imbere intebe, uretse, uretse we zunguza kukabona ya naka imbere. Muza kunteta nk'imbere hano gusa, kunteta maze intebe yubike neza, zamuha aho ngaho, manzi yubike camo. Ake musabye yafanye. Najyamo mwese mufite aho mbajyana, jyamo vuba vuba, murancika se. Waje kwiga ukaza gutunarika akabona imbere yafande ngo uje kwiga. Subiza intebe uko yakabaye vuba, subiza imbere uko yakabaye. Hanyuma uwagutwitse banza wimbwire neza. Nta soni, umuhamba se ntiyagutwitse se wambwiye? Umwana ni umunyeshuri. Jyamo vuba vuba, icara vuba. Ushaka guhangana? Ntabwo ndi. Ushaka guhangana? Ntabwo ndi guhangana, fande. Icaramo vuba vuba, ndambwira ukuntu bagutiza imodoka ukajya kuroba. Nize gukundiza abajya kuroba bibaye ikibazo, fande. Wakaze base ako kayozo kawe, hanyuma ugiye kubimbwira neza. Ararenga, urarenga, ntabwo bagutwitse si wabyivugiye? Ijambo gutwika. Ijambo gutwika ntabwo biri. Umuhamba aragutwitse nyine. Akafande, njye ndarenganye nuko. Urarenganye. C'est vrai, ndarenganye. Zitumye kuguhanira. Iki afande? Iryo jambo gutwika ugomba kurizira. Ntabwo nzongera kuri. Sibyo? Umwarimu yakwigisha neza, yakwigisha nabi, wajya gukora ugatsindwa cyangwa ugatsinda, ntagomba kuvuga ngo kubera ko utsinzwe ngo bagutwitse. Wabyumvise? Ni umwarimu wanyigishije. Yego. Iryo jambo ritarabashiramo, niba mukora mwatsindwa ngo barabatwitse. Oya, umwarimu. Iryo jambo ritarabashiramo, uretse yaba mwarimu, yaba n'umupolisi. Njye Sibyo? kwiga nabi. Ntabwo umupolisi ni intumwa y'Imana, nta mupolisi ushobora kubikora. Nta mupolisi wagutwitse. Ntabwo nshobora gutinyuka kuvuga ijambo umupolisi muvuga mu buryo. Turinda nimwe mutuma tubaho neza. Nkunda polisi y'igihugu, nkunda ikipe ya polisi, nkunda Abanyarwanda muri rusange. Nta n'umuntu n'umwe utabizi ko njye nubaha abapolisi. Yego. Hanyuma uwo mwarimu wafashwe mwita umuhamba. Sha, ni umuhamba, narabisubiramo. Ni umuhamba. Mu bimfungiye. Kandi aragutwitse. Nonese. Iryo jambo rero gutwika, Yanyigisha bantu neza. wumve, Yanyigisha wimburanya, iryo jambo gutwika ritarakuvamo. Sha, ndajya mbajyana umwe umwe. Oya, ryamvuyemo fane, ryamvuyemo. Rirakuvamo neza. Ryamvuyemo. Ni umujinya nagize kubera umwarimu, ariko mu by'ukuri ntabwo nzongera kurivuga n'imbere y'Imana. Ramazani, shakira inkoni 1000 nziza nziza zikoze mu mikoba, harimo udusinga mo imbere. Ese afande, gukubita ntibyavuyeho? Aje mbakubite. Kuri gukubita polisi bivanye, afande, ugiye gutuma inkoni. Genda bakubita mu izina rya Manasi, sinkubita mu izina rya polisi, nkubita ku giti cyanjye.